ikaze kuri Kwizera Yesu Tv, televiziyo ifite icyicaro muri Amerika. Tubahaye ikaze kugira ngo mukurikire ijambo ry'Imana. Reka duhe umwanya umuvugabutumwa, ndabifuriza kuryoherwa. Amen. Ken, ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amahoro y'Imana n'abe muri mwe. Nitwa Mukeshimana Emery, itanzwe ku izina rya Mama Charlene. Hanyuma iyi ni Kwizera Yesu Tv. Ni bwa butumwa tumaze iminsi dutanga mu maepizode, tugeze kuri epizode ya 10. Hanyuma mbanje kubasuhuza cyane, amahoro y'Imana n'abe muri mwe. Ndabashuhuje abo mu bihugu byinshi munkurikirana, kandi mukomeje no gukurikirana bo no butumwa. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu, ukuboko kwiza kw'Imana ni kubane namwe. Hanyuma ndifuza yuko mbere yuko dukomeza ubu butumwa, tubanze dushimire Imana. Dushimire Imana yabanye natwe, dushimire Imana iduhaye amahirwe yo kubwumva, kuko uwapfuye ntari kubwumva, n'uri muri koma arifuza kugaruka. Abantu bahuye n'amakuba menshi atabemerera kumva ibi, kandi ibi bintu iyo byumvise ukabyumvira, bikugirira umumaro kandi bikakuzanira iterambere rirambye. Reka rero dushimire Imana. Mana, habwa icyubahiro ku bw'iki gitondo. Mana, shyirwa hejuru ku bw'ineza yawe ikomeje kudukurikirana n'imiryango yacu. Tugushimiye kuturinda kandi ukaturindira n'ibifuhugu tuvukamo, ukaturindana n'imiryango yacu n'abayobozi bacu, ukatugirira neza uko bwije n'uko bukeye. Ibyo gushimirwa. Tugushimiye ijambo ry'umugisha n'umumaro, tugushimiye ubutumwa wadutumyeho kugira ngo turusheho kunguka ubwenge n'uko twabasha kuba inaha mu isi. Turabigushimiye. Uyu mwanya udushyigikire kandi ube mu ruhande rwacu, ushimangire ibyawe kandi ubihagarareho, ndetse ubihagarikire kugira ngo bigire umumaro n'umusaruro, kandi ubu butumwa bugere kure kuba bishaka n'abatabishaka kugira ngo ubwoko bwe burusheho kumenya. Ndagushimye ko udufasha kandi uba mu ruhande rwacu mu izina rya Yesu. Amen. Ndifuza yuko tureba ijambo ry'Imana. Ubutumwa bwitwa ngo abantu bashimisha Imana akarimi, ariko mu giturisho ntibagire icyo bashyiramo. Abantu bashimisha Imana amagambo, ariko ntibashimisha Imana ibikorwa. Abantu bashimisha Imana amagambo gusa, ariko ntibayishimishe ibikorwa. Ubu butumwa bwitwa ngo abantu bashimisha Imana akarimi, mu giturisho ntibagire icyo bashyiramo. Turebe ijambo rijyanye n'ubu butumwa. Turareba mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo mu bice byaho 25. Hanyuma duhera aha ngaha ku murongo wa 31, ntacyo bitwaye. Cyangwa duhere kuri 34. Umwami azabwira abari iburyo bwe ati, nimuze mwebwe abo data yahaye umugisha, muragwe ubwami bw'abatunganirijwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Kuko nari nshonje mukamfungurira, nari mfite inyota mumpa icyo kunywa, nari umushyitsi murancumbikira, nari nambaye ubusa muranyambika, nari ndwaye muransura, nari mu nzu y'imbohe muza kundeba. Abakiranutsi bazabaza bati, mwami twakubonye ryari ushonje tukagufungurira, cyangwa ufite inyota tukaguha icyo kunywa, cyangwa twakubonye ryari uri umushyitsi tukagucumbikira, cyangwa wambaye ubusa turakwambika, kandi twakubonye ryari urwaye cyangwa uri mu nzu y'imbohe tuza kugusura. Umwami azabasubiza ati, ndababwira ukuri yuko ubwo mwabikoreye umwe muri bene data boroheje bari hanyuma y'abandi, ari njye mwabikoreye. Amena. Abantu bashimisha Imana akarimi, mu giturisho ntibagire icyo bashyiramo. Abantu bashimisha Imana amagambo, ariko ntibabishyire mu bikorwa. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Nagira ngo rero mbagezeho ubu butumwa buvuga ngo abantu bashimisha Imana akarimi, mu giturisho ntibagire icyo bashyiramo. Mureke mbabwire, burya ibintu byose umuntu avuze abagomba no kubishyira mu bikorwa. Reka nkubwire, niyo umuntu akubwiye ngo runaka ndagukunda, abafite icyo yagukundiye, kandi n'ukwanga agira icyo akwangira. Ariko burya nimba hari urukundo rubi rubaho, ni urw'amagambo. Ndagukunda mu gitondo, ndagukunda nimugoroba, ndagukunda. Reka
urukundo rw'amagambo reka nkubwire hari indirimbo ivuga ngo umuntu ashimira uwamuhaye inka undi agashimira uwamugabiye yewe ndashimira umwami Yesu yarambabariye ndamuririmbira umuntu ashimira uwamuhaye inka undi agashimira uwamugabiye ariko ngo njye ndashimira umwami Yesu yarambabariye ndamuririmbira hanyuma rero mumenya gushimira abantu mugashimira babashakiye akazi mugashimira babishyuriye amashuri mukiga mukarangiza mugashimira abarimu babigishije mugashimira bababaye hafi mu bibazo mugashimira ababyeyi babibarutse mugashimira bababaye hafi mwiga mu gihe cy'amasomo bakabasobanurira mugashimira babahaye inka abantu benshi mu buzima bagenda bashimira abandi nange mfite abantu nshimira kandi nongeye no kubashimira Imana ibaha umugisha ariko mureke mbabwire gushima umuntu gusa cyangwa ukayirirwa ubivugisha amagambo ngo uramukunda ntago byonyine bihagije by'umwihariko uyu mwami Yesu kuza mu rusengero nagiye mbona mu rusengero ukuntu umuntu yifata ati ndashima Imana agategura ukuntu azashima Imana akagenda akagura baze ya 200 akagura urukweto rwa 50 ndavuga banyira mwiza akagurisha koshi y'ibihumbi 50 ngo azabyambara agiye gushima yarangiza akaza mu rusengero ati haleluya akajya popera abantu ameze nk'uwo ntavuze ari gupima Haleluya ndashimira Imana ibintu yankoreye mwese murabizi akabaranarize mwese ibyambayeho mwarabimenye reka mbabwire mujye muvana imitwe imbere y'Imana Imana izi mu ikofi yawe izi nayo washyize kuri konti mwese murabizi ibyambayeho nuko ihe satarya nari kuzamugurira inkoko yo muri nakumati cyangwa muri simba hanyuma nkayimutekera kubw'ibyo yankoreye imitwe urumva iyo mitwe nimaze igihe mbibona mu isengero nkabona ni imitwe Yesu nuko atarya wari kumuzamutekera inkoko mbese yaza kubarya ariko burya Yesu ararya ntimukongere kuzana ibintu by'imitwe mu nsengero ni gute uvuga ngo Yesu ntarya kandi arya umva ijambo twamaze gusoma ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ngo nzababwira ngo nimuze mwabanyamugisha mwe hanyuma ntimugibe umuso ahubwo muze iburyo kuko muri intama ngo nimumwinjire mu munezero wa so ngo mbega ibintu mwankoreye ngo nari indwaye muransura nageze mu nzu y'imbohe muransura narashonje murangaburira nageze inyota mu mucyo kunywa nambaye ubusa muranyambika nimuze mu munezero ngo nabo bazumirwa bati mwigisha mwami ni mwami ni ryari washonje tukakugaburira ni ryari wambaye ubusa tukakwambika twahuriye he umva ngo ukuntu azabasubiza ngo azababwira ngo ikihe mwabikoreraga ngo aboroshye bo muri mwe burya ninjye mwari mubikoreye niko reka nkubaze wowe ubeshya ngo Imana ntiryo ngo wari kuyigurira inkoko iyo nkoko uyifashe n'ibirungo n'uburisho ukayishyira mama gatenge ndavuga wa mugore di umwe utararya inkoko kuva yavuka ukayimushyira n'abana be ukayimushyira n'umugabo we ko barya inyama kuri noheri bakazirya bazisengeye ukamureba ko abakene mubazi ukayimushyira warangiza ukayimuha papa ntuza agahekenya ukuguru na mama ntuza akarya ukundi abana bakarya imbavu n'umugongo barya bagahaga iyo bayihaye icyubahiro ugira ngo Yesu ntiyishima ati ndahaze mugabanye imitwe ese ubundi reka nkubaze ni gute utegura 200,000 byo kugura imyenda ukageza muri 300 ngo niyo kuzajya gushima wamara gushima umaze no guteka imitwe Imana yambwiye ko ari uguteka imitwe
kandi sinjya ngabanya sinanongera wamara gushima uti ni mu mpera imana icyubahiro tuzajya tugufasha da amaboko nayo tuzajya tugufasha tukizamura ariko imana aho yicaye bugite se nkuriya yaje gukora ibiki warangiza ugakatana ibihumbi bitanu ugashyira mu giseke cy'ituro ryishimwe ugafata 300 cyangwa 200 ukayambara nyuma ugafata 5 ukayashyira mu giturisho ibyo ariko ubundi bababwiye ko imana nta bwenge igira ese wafasha iyo 200 cyangwa 300 ukayagabanyamo kabiri ukaguramo imyenda ndukayazana ukayashyira mu giturisho cy'ishimwe kuzi ko mu giturisho cy'ishimwe ari amafaranga akora umurimo w'imana hanyuma ukambara macya cyangwa ukambara menshi ariko ukazana n'amaturo abandi nabo bakaza burya Imana irabareba iyo muri musengero ngo mwaje kuyishima mugaba akaza ati haleluya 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 ndashimira Imana Imana yakinze imiryango ya gereza Imana yandinze impanuka mu impera icyubahiro nuko Imana itambara costume nuko nari kuzayitumiriza mu Butaliyani nkayigurira kuko ibintu yankoreye birakomeye komera cyane Imana ntiyambara Imana ntiyambara Imana irambara umva ijambo twasomye ngo nimuze mu munezero wa so nari nambaye ubusa muranyambika urumva itambara ngo mwami wacu ni ryari twakubonye wambaye ubusa tukakwambika ko tutakubonye ngo igihe mwambikaga batambaye burya ninjye mwari mwambitse ntuzongere kuvuga ngo yaba Imana yaryaga rero wumvise kugira amenyo iyo costume rero umva uyifashe ukayitumiriza aho wahize ukajya kureba papa gashati wa wundi utarambara costume kuva yavuka niyo agiye kuryambara ajya kureba bya byamvagara bya bindi byepfiriya cya gikote yambara ukajya ngo agiye kuragira inka kigera mu mavi cyavuye kuri gahunda ukagenda ukakamugurira keza n'agakweto kabimwambika buryo yari kuvuga atari ko mwamurakoze we ari kwihindukeza bugati mbega ikote ni Yesu uba wambaye neza hari umuntu umwe waririmbye indirimbo n'indi mu giterane nicaye aririmba indirimbo ivuga ngo Yesu ashyiramo ngo Yesu ngo iyaba byakundaga ngo yari kumusohokana akamujyana muri hoteli kubera ibyo yamukoreye iyo ndirimbo niko ivuga maze nicaye numva ijwi rimbwira ngo wabumvise erega barayiririmbye urusenge rwose rurahaguruka ngo wabumvise ukuntu babeshya ngo iyaba nasohokaga babanjyanye muri hoteli namwe nimwibaza amafaranga yo muri hoteli ariko numva ijwi rimbwira ngo maze no kumpa kimwe mu 10 ijana mu 1000 byarabananiye ngo bazambonera yo muri hoteli irambwira ngo nuhaguruka bibambwirire ngo mwananiwe kumpa 100 ku 1000 hanyuma ngo muzabone yo kunsohokana muri hoteli usanga abantu baba mu bintu by'imitwe gusa ariko Imana irifuza ko tuba abakristo basobanutse hanyuma narindi ku butumwa bavuga ngo bashimisha Imana akarimi ariko mu giturisho ntibagire icyo bashyiramo mureke mbabwire ntukirirwe wiriza ngo ukunda Yesu Yesu ndamukunda Yesu ndamukunda ninde wakubwiye ko se Yesu agira emosiyo nk'iyanyu ntabwo agira santima Yesu wamukangisha amarira atagira ibikorwa ngo bajye kure hasi hari naho ngera ndashimira Imana yampaye kubyara neza yankoreye ubukwe byose akabivuga kandi kuko Imana iba yarabikoze yarangiza ati nimufashe navuze ko nzayishima mpfukamye akabateye ivi hasi ntago mbyanze si icyaha ariko nimunafashe tugikure hasi hanyuma tugishyire hejuru ubwo ni icyubahiro gatatu usibye ko hasi atari naho kiba ariko se tuvugishije ukuri izo tize na pompaje zitagira imirimo mukorera mu nsengero ngo mwaje gushima wagikuye hasi ariko kaza nituro ni gute utinyuka kuza mu rusengero gushima nta turuzanye wanarizana ukaza nituro ritajyanye n'ubushobozi bwawe ukaza gushima ngo uragikura hasi ngo nazahareruya z'imirambararo ufite ibitoki mu rutoki
umuntu akicara ati nje kuyishima ku makonte yuzuyeho ntuzana ituro, abantu bakicara ngo tugiye kuyishima kandi afite ibintu atunze yazana mu ituro agashimira Imana. Imana irambiwe amagambo y'abantu, irashaka amashimwe avanze n'ibikorwa. Imana izi ubutunzi ufite, kandi nujye no gushima Imana ujye uha agaciro ibyo Imana yagukoreye. Ujye wicara utekereze, uzi ko n'umuntu agukorera akantu koroshye mu buryo busanzwe, ukibwiriza ugakora mu ikofi ukamugurira fanta kandi nta n'ibyo yakubwiye, ariko murebye imirimo Imana yabakoreye, mwazajya munayitura ibintu by'agaciro kandi bikomeye. Nimutura amaturo kandi mushimire Imana, nimushimire Imana imirimo y'amaboko yayo. Kandi reka mbabwire, kuvuga ngo Imana ni nziza mukabivuga nta mirimo, mukabivuga nta byo mukora, byose bitagacira imbere y'Imana. Mbere yuko mujya gushima, mujye mubanza murebe ngo nari nambaye ubusa uranyambika, nimwambika abakene, mwambika abashonje, nimwishyurira abana minerivare. Ni gute wumva hari abana bacikiza amashuri kandi mufite ubushobozi ntibabasubize kwiga? Ni gute abapfakazi baburara kandi muziranye ko bahari ntimubahe ibyo kurya? Ni gute ifubyi zikomeza kwiheba kandi muri ababyeyi mufite ubushobozi ntibabagirireho umugisha? Imana irashaka amashimwe avanze n'ibikorwa, ntabwo kubwiriza gusa bihagije. Nta nubwo kuba umuyobozi gusa bihagije, guhanura ntibihagije, hari indi mirimo ikenewe kandi iri ngombwa. Amashyi ya sipesiyali ntabwo wayaguramo intebe mu rusengero. Haleluya y'umurambararo ntabwo wayiguramo mikrofone. Ntabwo kugikura hasi ugishyira hejuru ngo urayihe icyubahiro, ntabwo havamo indabo zo gutegura mu rusengero. Ugasanga abantu bazi kugura amabaze bambara, abandi bakamenya inkweto, ariko ugasanga mu nsengero zabo nta n'indabo zirimo zo gutegura. Ugasanga nta bintu by'agaciro bibamo, mukamenya kudekura amazu yanyu, ariko mu nzu y'Imana ntihaba ibyiza by'agaciro kandi mubifitiye ubushobozi. Hanyuma ngo murirwa mukubita imidiho mu nzu y'Imana, nimukubita imidiho muha Imana icyubahiro ntago ari icyaha. Ariko Imana irashaka ibikorwa, irashaka imirimo, irashaka ko muyigaragariza ko muyikunda. Nimusura abarwayi, nimureba abababaye, nimujye mu nzu z'imbohe. Ariko iterambere tugezemo, n'umuntu ushaka gukora imirimo barakora imirimo yo gushyira kuri kamera. Ubu umuntu wakora imirimo yo gusura abantu atabishyize kuri kamera, reka mbabwire, iriya mirimo muyitondere, mumenye ko hari imirimo izanyura muri muriro igashya. Burya imirimo mukora mukajya kuyifotoza, mwabakirisitu umwe nimba mushaka gukora, mushaka imirimo itazashya, kuko imirimo ngo dukora ngo izanyuzwa mu ruganda. Imana izareba impamvu twabwirije, niyo mpamvu hari ivugabutumwa rizaca mu ruganda rigashya, kuko twarikoze tutagamije guhesha Imana icyubahiro. Hari ibintu twakoreye abantu ngo ni ibyiza, ariko tugamije kugira ngo batubone. Iyo ni imirimo izanyura mu ruganda igashya. Ubu hari umuntu wabwira kwitanga ntabikore bitari bumenyekane, ariko wamubwira ko hazaza televiziyo agahita ashyira amayi. Tugire imirimo dukora Imana, nituze gushima Imana tujye tuzana ibita dutambira Imana, tuyizanira amashimwe. Kandi ujye uzana ishimwe rireshya no kureshya. Nimba Imana araguhaye bitanu, ntizakubaza icumi. Imana nimba araguhaye amafaranga ijana, ntabwo izakubaza 200. Ariko nimba Imana araguhaye 100,000, ntabwo izakubwira ngo zane igiceri cy'ijana. Kandi burya nagira ngo nkubwire ngo ntago Imana ntago pasiteri n'abayobozi bazamenya yo watuye ko ari wowe uri kuzana, ntibinabareba. Ariko Imana burya irareba ikamenya iturukwe kuzana. Imana yabarindiye abana, Imana ikabarindira imiryango, Imana yabarindiye ku kazi mukaba mukigakora, Imana yaduhagazeho, Imana yaturinze mu buryo bukomeye, iyaduhaye ibyo twaburaga, iyaduciriye inzira tukabaho, iyaturengeye ikadutabara. Dukwiye gushaka amashimwe yo guha Imana. Ntabwo rero Imana ishaka amagambo atagira ibikorwa.
hari n'abantu bavuga ngo baraza gutura Imana imitima nka umva gutura Imana umutima Imana ntagwe yanze umutima ariko iryo tura ry'imitima mwazanye imitima n'ibikorwa